Ubu nk'ubu koko mu rugo baba bagiye. Ariko hari nashonje. Umuntu mwitumbagamo ukuntu nje nifitiye inzara, igufuri nahita ndwica. Ubundi nta nubwo batetse. Sha, reka mpfe guhamagarana rwa nuza narwo ndebe ko ruri iwabo, aba ariho mpfa kuba nigiriye. Mbumbe. Alo? Yego. Umusa, uri hehe se? Sha, ubu ngubu nibereye mu rugo. Uri gukora iki se? Natetse. Utetse iki se? Sasa huyu Sha, ntetse agaceri pe. Eh. None se wanshakiraga iki? Uko chéri wawe mubonye. Yari ari gukora iki se? Cyangwa umuntu ari kumwe nande? Yari ari kumwe n'undi mutipe. Apu, abo ngabo bihoreye. Kanze ngusure mbikubwire neza ahubwo. Z'isaha se? Sha, nutindaho gato ntago wahansanga pe. Ndabanguka mwana, reka ngo eee. Uriya muhamba birasaba kumufatirana atarambara ibiri. Ngiye kwihisha mana yawe n'inkweto. Nta iwacu ntabwo wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura.